uraduhinduka nageze oya nageze mu mwabi wacu mama abavandimwe banje twabanye icumbi baranyakira harimo ba petit frère bene mama babyara banje bangura icyoku waguze konyagi ebyiri turanywa duca mu itoni ryo gukora ikibazo cyanjye barapfuka ariko wagiye wasinze nari nasinze siriyasi ariko reka twitangire mesaje ariko gusinda gusinda bivuze kwandura hari n'abantu icyo nashaka kuvuga gusa gutwara ikinyabiziga wasinze ni amakosa akomeye cyane ariko ntabwo umuntu wari ikinyabiziga ndandukanye ikinyabiziga n'ubu aho uri ku modoka warangiza ugafata na telefone kuvugira kuri telefone utwaye imodoka twarabibabuje ntabwo twarabibabwiye njye ntabwo uri muri tarafiki ariko wowe ariko hari ubutumwa watanga cyangwa hari inama wagira abantu ngo inama nabwira abashoferi kuvugira kuri telefone utwaye imodoka ibyo bintu tuzabibahanira rwose tuzabahana kandi muzabyumva nimutabyumva tuzabafunga bitekerezeho ukeneye ahantu heza ho kuruhukira amahitamo namwe ni muri Villa Apartment ahantu honyine usanga amacumbi meza ajyanye no kwifuza kwawe aguha kwisanzura nk'uri muri hoteli z'inyenyeri aha hari ibyumba byiza birimo byose wakenera biguha umutuzo wose wakwifuza ikindi ntibigusaba guhagarika akazi kawe kuko usanga mu mwanya uhagije wo gukoreramo na internet idacika ibituma wumva uri nko mu rugo waba umara igihe gito cyangwa kinini usigarana impamvu zatuma uhakumbura igihe cyose uri mu mujyi wa Rubavu n'utekereza aho warara heza wumve Villa Apartment nushaka wo kwiyakirira nkurangiye amazing beach ahantu heza ho kwiyakirira usanga ibinyobwa n'amafunguro byiza by'umwihariko ifi nziza ya mbere iba hano nta mayobera ahari ni mu mujyi wa Gisenyi kuri unama ya mbere uzamuze kuri Avenue Smallville uhita ubona icyapa cya Villa Apartment muri metero 30 gusa uraduhamagara cyangwa utwandikire kuri 0 7 8 4 1 ntuzigera na rimwe wicuza guhitamo Villa Apartments. Yes, reka nizere ko mumeze neza mu dukurikirana umunsi ku wundi. Wewe wakoze subscribe muragushima cyane, nawe utarekora iyi mwanya kugira ngo uyikore ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ni ucece mu gace mwami byashuwe mu bice biba bigiye bitandukanye. Ndabemera cyane, reka mbasuhuze abari mu bice bigiye bitandukanye. Muri kubona urugendo turimo, ni mu Rwanda turi gukora ikibazo kigiye zitandukanye. Tuba turi mu mujyi wa Kigali dutembera ahantu hagiye hatandukanye. Kameramani adufashe abereke turi muri muvomasi zigiye zitandukanye. Umunsi nijyo utwaye wakifatiyemo igihe utwaye shoferi ni wowe kudukamera, ariko amashusho ari gufata mwakabyaramwe ay'ibihuha, ariko ntacyo aragerageza adufate neza. Turi i Nyamirambo, hano turi ni hepfo ya tapi. Turi kumwe n'umuntu tugiye kuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye. Reka nze mubereke mu kanya kameramani abuze kudufasha niwe mubyango murebesheho ariko ubu ngubu ndatwaye, ariko ni gukora n'ikiganiro ni kubatembereza umujyi wa Kigali. Abantu baba batawuherutse bavuka hano bari hanze y'igihugu cyacu mu bice bigiye bitandukanye, bagira ngo mbakumbuze cyangwa mbereke umujyi wa Kigali. Umwuga wacu mukuru umeze neza cyane, murabona ko hatembere hameze neza, hasa neza cyane. Reka nsuhuze abantu bari mu bice bigiye bitandukanye, mu mijyi itandukanye, abari mu ngendo zigiye zitandukanye, abashoferi mutwaye muri kwerekeza ahantu hagiye hatandukanye, ndetse na polisi y'igihugu traffic polisi, ndetse n'ingabo z'igihugu ziri mu bice bigiye bitandukanye mu butumwa bw'akazi, ndetse n'abari mu gihugu hagati. Hari abajya batubwira ngo barankurikirana cyangwa badukurikirana ku isawasawa. Kabashuje cyane kandi bahaye n'ikaze. Ariko nanone hari akantu ko nshatse kuvugaho ka polisi traffic polisi. Ntabwo ndi kubanenga kandi ntabwo ndi ku ibikorwa byanyu mukora turabyemera cyane, kandi muducungira umutekano. Mwaravuze ngo tumwe gake cyangwa tugereyo amahoro, niyo gahunda niyo tugereyo amahoro. Ariko nanone mudufashe babyeyi bacu, muducungira umutekano neza mu muhanda ku ngendo tugenda dukora zigiye zitandukanye. Nk'ubu ndabivuga ndabisubiramo, ejo bundi banyandikiye
abonye message y'ubutumwa bungereka ko banyandikiye ngo kugenda kugira kuri telefone kuvuga kuri telefone ntwaye mu Bugesera kandi mu byukuri ntabwo nigeze mpagera icyo gihe imodoka yari iparitse yavaga aho naparukuye nimugoroba mva Gikondo nerekeza Karuruma turagenda turarekama turandika ariko batubwira ko ibyo biteshejwe agaciro ngo atari byo babyeyi bacu rero mucungire umutekano ndetse wo hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye mu muhanda mutubwira ngo tugereyo amahoro turabasaba mujye mudufashe nk'uko mudufasha n'ubundi mwatucungire umutekano wo mu muhanda mujye mugenzura nanone nimujya kutwandikira cyangwa kwandikira abantu amakosa rwose wakoze ikosa iyo nakoze ikosa cyangwa wagenze nabi cyangwa uwo ari we wese reka mvugire n'abandi ariko reka kukwiyita cyane mudusuzumire muturebere muturebere rwose ko nimba iryo kosa twahaniwe ariryo ryakozwe yego kwibeshya bibaho ariko muducungire rwose muturebere rero ni ukuvuga ngo ako karagatambutse karagahisemo rero ndi kumwe na Yakamwana kameramani umurebesho ndi kumwe na Yakamwana hari ifoto imaze iminsi icicikana Yakamwana aryamye mu muhanda yasinziriye nayo yasinze yego ariko mbabwire gutwara ikinyabiziga wasinze ni cyajyanye ngo n'amatete yego niba uri umushoferi nagomba gusinda mu muhanda derizoni wewe tubafunga tukabapima ura tubafate nibanywanywe inzoga mutwara ikinyabiziga sayi kaburimbo ntabwo ari yane uyu mwanya nzu twawuba kuvuga ngo sobanura ibintu neza ubu turi mu kiganiro impamvu mutwaye mu modoka Yakamwana mukuye ahantu nabwo kumvugisha ukuri yasinze urebe ko mukuye ahantu wasinze ngewe ngenda n'ibirenga nta modoka ngira wowe ugatwara ikinyabiziga hano mu muhanda haba harimo abantu benshi ugatwara ikinyabiziga wanyu that is not clear I'm telling you the source right now tuvuga ndababwiye n'abandi bashoferi mwese hamwe gutwara ikinyabiziga wanyweye inzoga is not clear nta kuri guhari polisi y'u rwanda iravuga ngo tugereyo amahoro tubikurikirana niyo mpamvu tubakurikirana buri munsi cyacu juru ko ari abantu bagenda basinze ufite imodoka yawe ukagenda ugasindira abantu mu muhanda tugeze kuri 40 turimo turagenda tuva i Nyamirambo nk'uko nababwiye Yakamwana mukuye kubera ko ako gasuzuma ko gusinda ngo mukanywa inzoga warangiza ufite imodoka ukajya mu muhanda jamais dorave Yaka oya oya dusobanura ibintu ubushize twajyanye imahama umeze nabi urwaye warembye tugiye kugira ngo ubaguhe ibyangombwa byo cyangwa wifurizaho tugezeyo umwenzoga urasinda uraduhinduka nageze mu mwabi wacu imahama abavandimwe banjye twabaye igicumbi baranyakira harimo abapetufurere bene mama babyara banjye bangura icyo kunywa waguze konyagi ebyiri turanywa ndetse mu gitondo njye gukora ikibazo cyanjye barapfuka ariko wagiye wasinze nanasinze siriyasi ariko reka tutangire mesaje gusinda ntabwo bivuze kwandura nyine icyo nashaka kuvuga gusa gutwara ikinyabiziga wasinze ni amakosa akomeye cyane ushobora kugonga abandi bari gusinda ukaryama mu muhanda gusinda byo naryama none se ubwo ngo ni ubunyangamugayo cyangwa ni amakosa nayo ariko ntabwo umwana wari ikinyabiziga utandukanye ikinyabiziga ni ubwo uri kumutwara nk'izo ugafata na telefone kuvugira kuri telefone utwara imodoka twarabibabuje ntabwo twarabibabwiye niyo ntabwo uri muri tarafiki ariko wowe ariko hari ubutumwa watanga cyangwa hari inama wagira abantu iyi nama nabwira abashoferi kuvugira kuri telefone utwaye imodoka ibyo bintu tuzabibahanira rwose tuzabahana kandi muzabyumva nimutabyumva tuzabafunga Yaka turi kuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye
reka tuganire kuri iriya foto yawe uryame mu muhanda wasinze wasinzira mu muhanda seka ubona biriya bintu usinde nawe nishe nawe nagonde naye nasinze seriously usinde arudo sinde nese biriya bintu ako nakinyabiziga ndarifite biriya bintu na kintu bijya bikwigisha yo today gupfa n'ubu ese tangoje wundi na ubu yari kugira bisobanura kwa ngo ari mu mbiya yari nako ni gusobanura wahaza ubuzima bwa narasinde ndyamo mu muhanda cyo ndakinda yes hari umuntu hari igipangu cyawe nagiyemo narajyanye muri kaburimbo ni yari narajyanye mu muhanda hari inzu yawe ninjiye oya ariko bisobanuye ko byanga bikunda ushobora kuzabyara yewe ushobora kuzabyara umwana wawe nabona ari amashusho uri ku muhanda wasinze akavuga ati ni papa wanjye gusinde ni amahirwe ugize amahirwe ukabona uvumba bakagusoma ukabona bagusomeza siko ari nawe ujya kuvumba bakakwima ku nzoga ukajya kuvumba bakayikwima buriya gusinde ni amahirwe ni abantu bafite inyota babuze nabo basoma icyo ku iyi mihanda urayibona gute hano tujya kwegera Gikondo Gikondo ni hariya tujya kugera Kapu Rwampara ni hariya ariyo gusa ejo bundi baravuze ngo yago ngo yago ngo no yago yaratorotse abunze ubutabera ubona byatewe n'iki ubugambo ubugambo genda mbwa ariko sinyengira amafuti kubona yago atinyuka akazana amacakubiri nane garuki Kigali tuzamufata siriyasi sabe nawe yagiye kwivuriza ngo niba ari yeye kwivuriza kagiye ngo mu bindi bihugu sabe ako sabe arasabye pe isuku yaguye hasi karindwi no guhaguruka wese ko waryamye ku muhanda ugasinzira niko gusa njye I'm so clear for proud I'm so proud right now kano kanyu tuvuga very good reka mbaze mbwira abantu badukurikiye batazabona igikombe rero Kapu Rwampara hano uretse gato abantu badukurikiye batazabona ngo ikiganiro ntwaye imodoka bakavuga ngo se ngo kiroso ko ari kugenda atwaye imodoka ari gukora ikiganiro bari kumwe n'abantu bafite sawundi ndi kuvuga ari kumwe bafite sawundi nambaye ndimo niba uri umwe nambaye sawundi ndi kuvuga nambaye sawundi mu ntuza kandi murabona ko ndatwaye ndimo ndagenda ntabwo ari this is South Star TV show for real right now kano kanyu tuvugana South Star TV show bana upeti nibyo nandi kugusobanura ni ntabwo nambaye sawundi rero parike kungaje kubona iyo parike rero bagaragaza iyo parike rero kungaje bayi niho dusanzwe tunywera icyo kunywa hasi dufite agacupa kacu ndetse n'akabuse